Kukumenya ntabwo ari ngombwa. Uranzi. Ntabwo ari ngombwa kukumenya. Uranzi, subiza. Ntabwo ari ngombwa kugira ngo umenye. Umva bro, kuko ntutuye ntabwo ntabwo ndi bro yawe. Ntutuye Ntabwo ndi bro yawe. Sinkubahuke, sinkubahuke. Nakomeza inzira ye. Oya, yacu. Oya, uyu mugabo Ntabwo arashyikirana. aramenyereye. Umwana ntabwo Nta bwenge. Problem always. Oya, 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 sika. Tugiye kubonana. Majina na Yesu. House mu Uranyumva? Ntabwo yongeye kubona nawe. Wari uri mu biki? Ngo nta bwenge, ntabwo urabona umuntu uvuga ngo nta bwenge afite. Oya. Eh? Oya, ufite da. Kagewe nta mikino nyigira. Ufite ubwo Kwangiza kwangiza abantu magara ntabwo. Ubwo kwangiza abana bwo, ubwo kwangiza abana bwo nabwo. Soni wowe ufite. Nta bwenge ufite umugabo. Ubwo guhotera abana nabwo mufite da, eh. Mukajya munamenyana n'abantu mwebwe mwabaginga. Muramenye koteria. Sima kubwira abashe. Mungu Yesu. Icyo Ayo. Kubitana boss. Ereka, reka nkubwire. Ubwo ntihazagira umuntu ukumenya. Sibyo? Ubundi hako reka nkubaze ikibazo kimwe. Hako boss, ubundi uri boss, mbona nta bwenge ufite. Eh? Nta soni. Ugafata umuntu w'umugabo nk'uyu nguyu ukaba abantu nk'aba ngaba bakaza gusuzugura umuntu. Ikibazo gihari, kuki wowe ushaka kuzana ibibazo hano? Kubera icyo ushaka kuzana ibibazo bidafite 12. Kuki? Eh? Aba se ni Urinde, wowe urinde. Wowe urinde. Aba ni wowe uzaniye hano. Nitusubiza uzahamagara nyoko cyangwa uzahamagara bene wanyu. Mitsutsu n'ibyo. Nta soni ufite. Muri hano mwari mushinzwe byo gukora iki? Turi kumwe. Muri kumwe nande? Iki akira inkoni, akira. Bikubite. Baretse gato, uriya oya, apana aho ngaho. Ntabwo noneho wongera kumpamagara. Ukomeza kunyaragura mu matwi. Ko gisa gusa. Bihorere, bihorere. Kibera bwere. Ngwino. Iki se urambaza iki? Bareke, bareke. Ufite ubwenge buke ariko nta kuntu bahamagara polisi. Oya we, oya. Ariko Ukibona izamu. Mitsutsu. Ndabyiharira. Mitsutsu. Ibyo ndabishoboye. Kubitaba, kubita, kubita. Mitsutsu. Bahagaze hano, bahagaze Ngwino hano. hano, hagarara hano. Hagarara hano. Hagarara hano uvuge ibyawe uhagaze. Hagarara hano. Wagiye ubundi. Erega we Ibyo uhagaze nimba mubwire n'ahangaha. buriya bita Ndetse kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam, buriya rero Dar es Salaam. Uyu mugabo uyu Eh, twahuye ndi kwitatira umukobwa wanjye, uyu ni umugore wanjye. Eh, abyivangamo. Ubundi yazamutse. Arangije. Reka muvugire muri iki kibazo. Eh, Genda hari ndi umuvugizi wawe. Ndamwereka. Arangije Ndagufasha. akira n'inkoni. Ndagufasha. Uramunkubitira. Umwana ungana utya. Arangije. Hako umwana ni uwa so, ni uwa nyoko, ni uwa sobukwe, ni uwa nyokobukwe. Mwirire. Ubaraje amene n'amatafari y'abandi. Niko babaye. Urumva ukuntu yageze? Eh, Ubona tuzi hano hepfo. Eh, Ageze hano arahagaze. Eh. Yavuze ngo nta bwenge afite. Ngo nta bwenge afite. Narakubwiye, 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 indi guhindura. Turatwihindutse koko, ntabwo Genda tugiye kuri bazi afande wacu koko. Inde afande. Ubundi umuyobozi w'umudugudu mbuvaho umukomisiyoneri sinigeze mumuzi. Reka nkwereke rero. Eh, Suzanye nabo baje kugira gute? Kugukubita. Kunkubita. Eh, Buri wese munkubitira inkoni imwe imwe. Imwe imwe. Imwe imwe. Inda hasi. Mugire vuba. Bose ndahera kuri bose. Reka mpere. Hera kuri iki gisezeri cyo cyane. Uhereho. Cara hano wowe mukeka. Wowe nta soni ufite. Oya nyiracyo, oya, oya. Kurwana wowe. Oya, abangaba akubundi mwebwe mwamwaje mwebwe. Ese ntabwo tumanukanye hariya? Baje gukora iki? Si wavuze ko twishyura se? Eh, Wiki. Eh, ngo uratwishyura. Mwakoze iki? Akira inkoni. Eh. Bankubitira. Baje gukora iki? Bose nawe naguha. Bose reka mubwire. Oya, mukubite nawe. Eh, Mukubite nawe. Bose njye reka mubwire. Eh, Mukubite. bose. Mukubite ariko cyangwa wowe. Baje gukora iki? Mukubite. Oya, oya.